narabazimaniye ndakubita ikintu cyitwa ikiryo sibyo aratubwiye ati twibike amaso dusenge. Sister wanjye uzi ibibazo nahuye nabyo nibehese twubitse amaso turimo gusenga igihe dukanuye dusanga ibiryo ngo ni diakoni yitwa Nafutali. Ubona babwiraga ngo uyu ni inzovu muramuzi cyangwa umuhindura muri iyi minsi nabaswe n'inzoga sho kugenda bamugufe ngo yabya byamutsikamiye hanyuma umushiki we nabona ari muza kurabona ko isura ni imwe oya barasa imfizi ni imwe namusengeye nkaba muremure cyane ukuri kw'Imana nimba abakristo bose nabagura za bibirane na bya bitabo by'indimi ntabwo bamuremure byararaye burya mukabishya Imana hari bidashoboye umukajye muyirusha uzasengera umuntu ngo ahinduke umukobwa urabona mu maso bameze harakanduje impanga ya ninoshe honda uburozi ubana natwe haleluya intambwe zacu amen kurinda abakristo amen hirya no hino we wavuze ngo mugende muhindure amen bo mu mahanga yose mubahindure abigisha mubabigisha